Fande yaranyegereye arambwira ati rero mu gihe wowe ukiri ingaragu hari ibintu bimwe na bimwe utazajya ubona mu kazi. Navuganye n'umugore wanjye ariko numvise imvugo itakiri yayindi. Koko ndumva narambiye kabisa, ndumva nasezera burundu burundu nkizira. Byararangira ndaje barasuzanya iki? Aha, chéri wagije umuntu ngaho gwe umuzimye rero. Baby nyumva. Unabise no mu bwonge bwawe, urumva? Nta munsi n'umwe ushobora kunkoresha. N'uyu munsi ngo mbyemere. Nyumva rero unyumve. Unyumve neza. Ntabwo nshobora kubaho njyewe nawe tutari kumwe, ntabwo byakunda. Nkore divorce. N'undi munsi umugabo utazi kurongora umugore we gusa. Wabuze basi n'utwatsi wahira twayishibura. N'uwango. Naho bigeze? Usigaye wiha no kuzamura ijwi kandi ngiye nakubwira ibintu niboneye n'amaso yanjye. Ntabwo ibintu bishoboka. Kunkubita. Urama kuri amafaranga se. Iti iwacu haracyahari. Nzagenda nsubireyo cyangwa nshake n'undi mugabo uzi kubikora. No. Mariya muhere ko undi we. Uri umusirikare rwa mu basirikare ushaka kuzana urukundo hano. Toka! Ntunkange we.